Hello friends and family, ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Uyu munsi rero ngiye kubatekera umuceri uburyoshye cyane kandi woroshye nyine no kuwutegura. Ngiye kubereka akantu ku kandi mpaka nkurangije. Nashyize rero ipanu iringaniye ku muriro, nshyiramo amavuta nayo aringaniye. Uyu ni umuceri rero nsutsemo, namanjije nawoza neza. Biba byiza guteka umuceri wogeje, nubwo hariho abakunda kuwuteka nyine batiriwe bawoza, ariko koza umuceri biba ari sawa. Ngiye kugenda rero nkukaranga, ariko ntabwo ndi gutekera ku muriro mwinshi, ndi gutekera ku muriro mukeya uringaniye. Ntabwo rero uyu ushyizeho ubureka kugira utaba wafata hasi, ugenda nyine ubukaranga ukamanza, nabyita nko kwinjiramo amavuta se, ukagenda ukaranga ukamanza uwinjiramo amavuta neza. Iyi video rero nuyireba ukayikunda, ntiwibagirwe no gukora like. Niba rero uri kureba iyi video warakoze subscribe, turagushimiye cyane, tubikuye ku mutima, uwiteka guha umugisha. Niba nawe uri kureba iyi video utarakora subscribe, please yikore kugira tujye tubana mu mavideo menshi atandukanye. Noneho rero nakomeje kuwukaranga, ubu ngubu aho ugeze nsutsemo amazi aringaniye, ariko amazi nshyizemo arashyushye ntabwo akonje. Ku bantu bashyashya rero hano kuri Rede TV Show, ducishaho amavideo atandukanye, mbereka cyangwa se mbigisha guteka indyo zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye, amavlogs, amastories, imikino, ni ibintu byinshi cyane. Niba utarakora subscribe, please uyikore kugira video yose twaplodinze ujye uhita uyibona mu ba mbere. Noneho rero ngiye gushyiramo umunyu nawo uringaniye kubera umuceri atari mwinshi. Noneho rero umuceri ngiye kuba nkupfundikiye, mbereka ikindi ngiye kuba nkurikijeho mu gihe ntegereje yuko umuceri ushya. Ahangaha rero mfite poivro y'umutuku, nkagira poivro y'icyatsi n'igitunguru. Ku mapoivro ngiye kugenda nkataho igice kitari kinini ari byo nkoresha, ntabwo nshaka amapoivro menshi. Uko ngiye kubikata rero ngiye kugenda nkata utuntu tureture nk'uko nguko ndi gukatiye poivro y'umutuku. Wowe rero urimo urareba iyi video, nihajya haba hari indi recipe runaka ushaka yuko nazabatekera, ujye ubinyandikira muri comment, nzaza nyibatekera nyibereke. Noneho rero mbabwire, ubwo mperutse kujya mu isoko, kubera muri iyi minsi amapoivro y'icyatsi asigaye ahendutse pe. Hahandi ubusanga nyine igipoivro nk'iki ngiki cy'icyatsi mwabonye ko yari nini ntarayikata, ugasanga igura ijana. None ubwo ngubwo kubera izi poivro z'umutuku n'iz'umuhondo zo ziba zihenze, nari narishyizemo ko iyi z'icyatsi nyine mu gihe zabonetse n'izi z'umutuku n'umuhondo nazo buriya nyine zahendutse ziri kugura makeya. Nako wapi, n'ubundi zari zigihenze, imwe ari igihumbi, cyakora narakatuje bampi y'umutuku n'iy'umuhondo ebyiri zonyine ku 1500. None ndangije ndamaza nise ko iz'icyatsi zo zabonetse, kubera iki izi ngizi mukiri kuzihenda kandi iz'icyatsi zo zarabonetse? Arangije arambwira ngo ntabwo nyine ngo byera kimwe, ngo nubwo iz'icyatsi zaboneka zo nyine ngo ziba zarahinzwe n'abantu benshi, ariko izi z'umutuku n'umuhondo ngo ntabwo ari abantu bose bapfa kuzihinga. Niba ngo biba bisaba zo ngo kuzihinga ngo mu bizu, sinzi ukuntu yabinsobanuriye ngo zo ngo nyine ngo ababa bafite ibyo bizu bazihingamo ngo bitwikiriye ngo ni bakeya.
rero bigatuma zikomeza guhenda nta na rimwe ndabona zaciriritse nyine zaguze amafaranga makeya ashobore kuba mu Rwanda wenda abantu bazihinga mu bafite ibizu atari benshi cyane nyine bigatuma no mu masoko zitaza ari nyinshi kuko nuba zifite nyine ubona ko atari bose bazifite kandi ukabona nawe ntabwo afite nyinshi cyane ariko ukuntu numvaga ko noneho nazo zahendutse ngo kubera izicyatsi za zo zabonetse ariko wapi ama pavro n'igitunguru rero ndangije kubikata ngiye kuba mbishyize muri kano gasorori Izi ngizi rero ni tungurusumu ngiye kuzitonora ndangije kuzitonora ngiye kuzirapa ndazirapira aha ngaha toya kugira nyine tube duseye ubwora tube turapye neza noneho rero kano gasorori ngiye kumeneramo amajyi abiri ubundi nyakubite ndebere wa muceri wahiye wakamye noneho ya magi rero nakubise ngiye kuyasuka hejuru kuri wa muceri ukiri ku ziko ni ku kariro gakeya cyane uyasukamo nyine hakiriho akariro gakeya cyane kugira umuceri ukomeze ushyuhe usukemo amagi wakubise umuceri ugishyushye noneho rero ndangije kuyasukamo ngiye kugenda mvanga kugira ngo byivange neza kugeza aho ubona nyine ko uyu muhondo w'amagi wakwiriye hose umva uyu muceri utetse nk'uko ngukuriye ndi kubibereka uko n'umukunda uburyoshye cyane ntabwo ushobora kubyumva nyine utarawuteka ngo urye uburyoshye cyane niba uri umukunzi w'umuceri uzawuteke nk'uko nguko ndi kubibereka uzagaruke muri comment umbwire umuceri rero nawukuyeho iyi n'iyindi panu nshyizeho nshyizeho amavuta make yaringaniye noneho ngiye gushyiramo za tungurusumu narapye manze nzikarange akanya gatoya ntabwo ndi butegereze yuko zisa nk'izishiriye
Noneho rero ngiye gusukamo bya bindi nakase, pavuro y'umutuku, iy'icyatsi n'igitunguru. Ndi gutekera ku muriro uringaniye nabwo. Noneho rero ngiye gushyiramo n'akunyu gakeya. Urakomeza rero ugakaranga, ariko icyo ndi bukore ntabwo nshaka yuko biri bushye cyane. Ni nko gukubitwa n'umwuka kwa kundi nyine biba bigifitemo ububisi bukeya, bikiri nyine nk'imijugwe. Nk'uko nguko twakubiswe n'umwuka, ni sawa uko nguko nyine tumeze. Noneho ubu nazimye umuriro nkaturekera uko nguko. Noneho rero nsubijeho wa muceri. Noneho bya bindi nari nkaranze ku yindi panu nibyo nsutse hejuru. Ubundi ngiye nabyo nyine kubivanga byivange n'uyu muceri neza. Ariko nyine ugenda uvanga buke buke witonze, bidasa nyine nk'uri kuvanga imvange. Ugenda uvanga buke buke witonze, uzamuramo akamamiyo buke buke nk'uko nguko ndi kugenda mbigenza. Murabona rero ukuntu bisa, birasa neza, kandi kubitegura ni ibintu byoroshye pe. Ni ibintu byoroshye. Ushaka rero wawurya uku nguku gusa, nta zindi mboga runaka ushyizeho, nta yindi sosi ushyizeho, ukawurya uku nguku nyine nk'uku nguku utetse uku nguku umeze. Uba uryoshye cyane pe, uba ufite icyanga ku bantu bakunda umuceri rwose. Murabona ko kano karesipe nyine karoroheje kandi karasa neza. Ikindi uba uryoshye ufite icyanga. Murabona ko nibyo nakoresheje ni ibintu bisanzwe. Udafite na pavuro y'umutuku ushobora gukoresha igitunguru na pavuro y'icyatsi gusa. Murabona byonyine ukuntu sasusa neza, urasa neza pe. Mwakoze rero kubana nanjye muri iyi video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Niba utarakora subscribe, please wibuke gukora subscribe kugira video yose twa prodinze ujye uyibona. Ndabakunda mwese. Ciao ciao.